tubahaye ikaze mu kiganiro Menya guteka. Uyu munsi twagiye muri lycée de Ruhango ikirezi aho tugiye kureba ibyo baduteguriye kuri uyu munsi. Njyewe mugiye kubana mu kiganiro n'umufasha Fabiola. Nkuko mubibona twamaze kugera mu gikoni aho nsanzemo umutetsi w'uyu munsi agiye gutangira yibwira abakurikiye BTN TV. Nitwa Nyirabikino Josiane. Ndi umutetsi hano muri lycée de Ruhango ikirezi. N'ahandi hose wantumira nabikora. Uyu munsi nsanze ibintu by'inyama ziseye, mbona amagi, mbona ibintu byinshi bigiye bitandukanye. Uyu munsi mwaduteguriye. Uyu munsi tugiye kubategurira bourette iryoshye. Yego. Itangwana na spaghetti. Okay, bourette benshi bajyaga bayirya yonyine, ariko uyu munsi turaza kuyibona iri kumwe na spaghetti cyangwa se amakaroni. Hanyuma turaza kwibaza ngo ese turakoresha ibiki mu ndyo y'uyu munsi. Mu ndyo y'uyu munsi dufite ibitekwa bikurikira. Hano dufite inyama ziseye ngo kuko zimeze. Hano turafite amagi abiri. Hano dufite puwalo, itunguru. Hano dufite perosuire. Hano dufite tungurusumu. Hano dufite cheese yo twita fromage. Hano dufite umunyu. Hano dufite amavuta meza cyane yitwa olive oil. Hano dufite agasenda kitwa black pepper mu rurimi rw'amahanga. Tukaba dufite spaghetti. Tukaba dufite n'amavuta aza kudufasha guteka za bourette. Yes. Hanyuma utunuduke. Utu turi aha ngaho ureba dukoze gutya ni ifu y'imigati. Iyo buze gutuma za bourette zacu zifata neza. Yego. Sinzishwanyuke. Yego. Hanyuma benshi babona bourette ifunze bakavuga ariko se babigenza bate. Niyo mpamvu rero tugiye gutangira utubwira ngo ese ibi ngibi turaza kubivangira hamwe biraza kugenda gute. Aho ntago byose duhita tubivangira hamwe. Turabanza tumena amagi. Tuyamenere mu kintu hanyuma nitumara kuyamena turaza gushyiramo tungurusumu. Turaba dufite na ya fromage yacu twarapye. Hanyuma nayo tuzi kwishyiramo, dushyiramo n'umunyu, hanyuma dushyiremo na persire twacopinze turazi kata duto cyane ku buryo turaba twegeranye tujya kumera nk'agafu byo ushobora kutugira gutya. Hanyuma niturangiza ibyo tubanze tubivange, nitumara kubivanga turaza gushyiramo za nyama zacu tuvange noneho za ingredients zose haze gusigara zino spaghetti kuko zo turi buze kuzitogosa ukwazo. Hanyuma n'amavuta ari buze gusigara ku ruhande ariya menshi kuko niyo ari buze kudufasha guteka za bourette. Yes, hanyuma hari abantu badakunda fromage. Yego. Ndetse no mu buzima busanzwe akaba atayi. Ese nibishobora gutuma ashobora kuba yakumva bourette wateguye itaryoshye cyangwa mu gihe utashyizemo fromage ntago yaguma yitwa bourette? Oya, mu gihe ntashyizemo fromage iguma yitwa bourette. Gusa bourette irimo fromage igira impumuro nziza ku bantu bayikunda, ariko utanayishyizemo ntacyo byica. Ushobora kuyitegura rwose ikaryoha. Yego. Hano rero turabanza dupime izi nyama ziseye. Turakoresha inusu yonyine. Mu gikoni ibintu byose ni ugupima. Tugiye kubanza dupimire kano gakoresho kuko karangana n'aka ngaka. Hanyuma nitumara kugashyiraho dukande umunzani uze muri zeru. Nuza muri zeru ndakuraho kano mpite nterekaho izi ngizi mpite mbona ko zingana na garama 500. Ubwo ni inusu? Ni inusu. Yego. Hanyuma izi tungurusumu uko ziri aha ngaha ntabwo turi buzikoreshe zose uko zingana, ahubwo njyewe ndi bukoreshemo utuntuza tune, udutete tune. Yego. Urazirapa, urazikata? Izi ngizi ndazirapa kugira ngo tuze kuba duto cyane, hanyuma nindangiza nze tutaza kugaragaramo ngo umuntu agenda duhekenya kuko ntago byaryohera umuntu. Kanonho tubanze tumene amagi yacu. Ese amagi bundi afasha iki muri iyi? Amagi yacu yongeramo intungamubiri kandi akaba yadufasha gutuma ya bourette yacu ikomera ntishwanyuke nayo. Yego. Amagi abiri yonyine. Abiri yonyine.
umweru n'umuhondo byose byose birakoreshwa nta kibazo. Hanyuma noneho ngiye guhita mfata iyi fromage yacu nkateho ntoya kuko turagira kimwe cya kane cy'agakombe. Ntabwo turi burapira aho tubonye hano, urabona ko harimo imyenge itandukanye. Turakoresha uyu mwenge ujya kuba mutoya ariko atari cyane kuko hari umutoya kurusha. Yego. Bona dufite udukombe tugiye turiho ibipimo. Ni ukuvuga ngo ndafata fromage nyizigeze hano muri kimwe cya kane. Yego. Umuntu udafite nk'ako gakoresho. Umuntu udafite nk'aka gakoresho akoresha umunzane, agakoresha amagarama, ni ukuvuga ngo akana gakombe kose kagira garama ijana. Ni ukuvuga ngo kimwe cya kane turaza dushye ku munzane turasanga ari garama 25. Oya, ntabwo ari nyinshi ku buryo ushobora kubangamira umuntu uri kurya ngo yumve cyane. Niyo ugiye kuyita ukangamira ariya magi dufite. Yego. Hanyuma ndahita nkurikizaho persire. Hanyuma nindanyiza nazo nzikate duto cyane. Yego. Kandi persire ziraza kumara iki muri bise? Izi persire zirongeramo impumuro. Ni ukuvuga ngo ntabwo ndi bukate zose ko zakabaye. Ahubwo ndakoresha tuno tw'utubabi gusa two hejuru. Yego. Kugira ngo tuno two hasi tutaza kumvikanamo umuntu aduhekenya akagira ngo ni imboga ari kurya. Kandi turi gutegura inyama. Bakatamo duto duto. Duto cyane rwose. Ndangiza ndadukamura tuvemo amazi. Ndadukamuza intoki. Amazi niba uyakuyemo subwo ntibiri butume ku buryohe yari gutangamo bu. Oya, amazi ntacyo ahinduraho kuko icyo tugambiriye ni impumuro cyane kugira ngo abareza kumvikanamo neza. Hanyuma rero turafata ka gakombe kacu kandi hanyuma dushyiremo nako karafite turageza muri kimwe cy'umunani. Yego. Ni ukuvuga ngo umuntu utari gukoresha nk'umunzani ashobora kuba yafata gutya gusa twaba duhagije. Yego. Ayikoresha uburyo gakondo. Ariko ibi ngibi bikora umuntu umaze kubigiramo ubunararibonye ntago ari gupfa gushyiramo gusa. Yego. Kuko nkanjye wenda ndamutse nshyizemo nzi uburyo mbumba ikiganza cyanjye hanyuma rero nkabasha kumenya ngo kimwe cy'umunani cyagarukira hehe. Ubonye ko ndushyizemo bigahita bihwana rwose bigeramo hano muri iyi nguni yo mu hasi. Urabibona rero uko birimo biragenda kugira ngo tuze kubasha kugera kuri brete ihiye neza. Benshi batangiye kwibaza ngo ese turabitogosa, abandi batese turabikaranga. Niyo mpamvu dukomeza kubabwira ngo mukomeze mukurikire ikiganiro Nimenya Guteka, murebe ngo biratangira gute, ese biraza gusoza gute. Aho tugiye kurapa za tungurusumu zacu kugira ngo tubone kuzishyiramo nazo. Duto duto cyane nazo kugira ngo zitumvikanamo umuntu azihekenya ari nini. Yego.
navuze ko turi bushyiremo udutete tune turinganiye ntago ari binini cyane tugiye kuvanga bitumaze gushyiramo bibanze byivanga amagi persile ndetse na tungurusumu na fromage urabivanga bimara igihe kingana iki ndabivanga bimara iminota ibiri yonyine ntago bivangika icyupfa ugenda ureba uko amagi yivanze neza wa muhondo utagitandukanye n'umweru ubu noneho urabibona ko byivanze neza kubera ko nta ingredient imwe cyangwa se icyo twakwita igitegurwa na kimwe kigaragara ukwacyo ahubwo byose byamaze kwivanga yego biraba bisa neza cyane ubu turakurikizaho rero gushyiramo za nyama zacu yego inusu y'inyama ziseye hanyuma turakurikizaho gushyiramo black pepper ahangaha ho ushyiramo gakeya bitewe n'inyama ufite uko zingana kuko kano kumvikana nk'agasenda ushyizemo kenshi kuko ushyizemo gakeya nta muntu ushobora kubyumva yaba umwana yaba umukuru abasha kukarya nta kibazo umuntu atagafite ashobora kuba yakoresha rwa rusenda rusanzwe abantu batagafite ntabwo ari bya kinyamwuga kuko hano ni turi gutegura bya kinyamwuga ariko nanone ibintu umuntu abasha kubona ahantu hose aka kantu kaboneka ahantu hose kandi abatagafite nyine bimwe byo mu giturage bakoresha urusenda rusanzwe yaba piripiri cyangwa se kamurari yego hanyuma rero turaba dufite n'aya mavuta ya olive oil turayashyiramo ho turakoresha ikiyiko gisanzwe kimwe yes birahita byoroha ntago biza koroha kuko ntago turashyiramo yafu y'imigati kuko iraza kubikomeza neza yego shiremo yafu y'imigati yego turashyiramo turakoresha iki gikombe noneho urabona nacyo gifite udupimo tugiye twanditseho hano inyuma ho turashyiramo agakombe kamwe ni ukuvuga ngo turageza muri uyu muhiro wo hejuru ugereranyije yaba ari nk'ibiyiko bisanzwe ibi ni ibiyiko bisanzwe nk'umunani yego biraza gutuma ifatana neza abantu benshi usanga badafite ifu nkingi utayifite nta kindi kintu cyatuma ifatana ifite yawe utayifite ushyiramo ifarini isanzwe ariko uretse ko bitanagoye kugira ngo uyibone kuko iyi fu y'imigati ni umugati ufata ukawumutsa hanyuma warangiza ukawurapa ukawuyungurusha kabonekamo agafu nyine kaza kuba ariko wifashisha abantu benshi barabyumvise ndabizi ko abenshi batari babizi hariho abantu benshi batari babizi hanyuma rero noneho tugiye gushyiramo umunyu umunyu nawe uragereranya bitewe n'ingano nk'abantu dusanzwe duteka urakoresha kimwe cya kabiri cy'iki kiyiko kugira ngo utaze kubamo mwinshi hanyuma ubu rero niturangiza ndavangisha intoki zanjye nakarabye rwose nta kibazo ibyo biraza gufata iminota ingahe kugira ngo wumve ko byamaze kuba byakivanga byose ubundi izi ingredients zose kugira ngo uzivange neza bifata iminota 30 hanyuma iyi bourette yumaze kuyibumba wamaze kuyibona bifata iminota 20 urimo kuyiteka ndumva atari ibintu bigoye abasiribateri uwa buri mu rugo muri weekend biroroshye cyane kuba wakikorera bread yego biroroshye rwose ntago bigoye cyane hanyuma hari ikibazo njyangira cyangwa se n'abantu badukurikiye bajya bahura nacyo hari igihe usanga umuntu yaguze brete ahantu muri alimentation cyangwa se muri supermarket runaka wayirya ukumva imaze kugaga ese brete bifata iminsi ingahe kugira ngo itangire kugira umwuka mubi inyama wumve zitakiryoshye nk'uko yari imeze brete kubera yuko ari
ibikozwe n'inyama cyane cyane kandi inyama ni bimwe mu byangirika vuba kuko batubwira ko iyi maze amasaha abiri zivuye muri frigo microbes nimba zari zirimo zitangira kwiyogumanta cyane kwiyongera cyane hanyuma rero ibyo bikaba byatuma itabasha kurenza umunsi umwe nta bubiko irimo nukuvuga ngo ufite frigo uyishyiramo yabasha kumaramo iminsi itatu ariko nukuvuga ngo nimba ntayo ukora iyo murya mukayirangiza abantu benshi ujusanga bakoresha nk'indimu mu rwego rwo kwirinda ko ibintu nk'ibi ngibi bimara igihe gito yego ushyizemo indimu hari ikibazo indimu urayikoresha ariko bitewe n'ubwoko bw'ibyo tuba twateguye ntago indimu yabasha gutuma bimara igihe kirekire igufasha ko bimara igihe gitoya ubwirwa n'iki ko byivanze neza ubu bireba neza urabona ko noneho ntago wamenya nimba nashyizemo yafu y'imigati yacu nta nubwo wabona nimba ya magi nyabona urabona ko byamaze kwivanga nta kibazo gihari uhasigaye rero hasigaye kugenda mbumba utuntu dutoya ndabanza nkatemo duto dutoya ubu rero ngiye kubanza nkarabe indangiza nisiga amavuta mbone kubumba kugira ngo mbashe kugira gute kugira ngo zize kumva ku ntoki zitagiye zishwanyagurika ugiye kongera ufate amavuta nyisige mu ntoki biragufasha iki bibiratuma mu gihe ndi mbumba za bourette bitamfataho cyane ngo nanirwe kuzikura ku ntoki urabona ko iyo ngafashe gahita kandekura kandi imbere nahoze ndimo mbifata bikamfata cyane hanyuma brete ibyiza no kuyirya mu gitondo kuyirya saa sita kuyirya nimugoroba ryaje brete igihe cyose ishobora gufatwa nuko uvuga ngo nimba ugiye kuri breakfast ku ifunguro rya mu gitondo nshobora kuyifata nimba ngiye kurya saa 9 nshobora kuyifata niyo yaba ari rya saa 4 nshobora kuyifata nta kibazo ahantu hose kuko ijyana kenshi ushobora kwifashisha kenshi n'ibyo kunywa cyangwa se mu gihe ugiye gufata ifunguro risanzwe ukaba wayifashisha wijyanishije n'ibindi byo kurya nk'uko navuze kuri buze kubiri kumwe na spaghetti aha uri kuyirya yonyine cyangwa se uri kwifata yonyine n'ibiki ushobora kuba wanywa iyo urimo kwifata yonyine ushobora kunywa icyayi ushobora kunywa amata y'inshyushyu cyangwa se ji yanumva bavuga ngo nta muntu unywesha amata inyama ese ntiwaroshe umuco oya aha ngaha rero biratandukanye cyane kera habagaho abantu benshi boroye ni ukuvuga ngo bavugaga ko byica amata mu gihe hari nk'itungo ryo mu rugo wabaze hanyuma ukarya inyama yazo kandi wanyweye n'amata yazo nibyo bavugaga ko bizira nizere ko abanyarwanda bakurikiye ikiganiro menya guteka bumvise aho byaturutse ndetse ko nahangaha uramutse ufashe brete ukaba wayinywesha amata nta kibazo byaba biteye mu muco nyarwanda sibyo shef nta kibazo rwose yego hanyuma hano twakoresheje inusu y'inyama ese ubu haravamo utu brete tugera mu kugonga ubundi biterwa n'ingano washatse kubumba yaka kantu kuko uyu bumbye kinini cyane ntabwo kigaragara neza kandi ushaka kugira impungenge ko kitari bushyemo imbere ako yibombye akaringaniye gutya hashobora kuvamo nka 16 izi 16 rero uko umuntu aba nibura umuntu wa utarengeje igipimo ku buryo buringaniye nibura afata brete ebyiri nzirengeje iyo zirengeje ni kwakunda abantu bakunda ibintu bakabyihata ariko ntabwo ari byiza ibyiza ni ugufata ebyiri hanyuma hari igihe ugura brete ugasanga yagiye isaduka cyane biba byatewe n'iki hari igihe biba byatewe n'amavuta ashyushye cyane washyizemo igahita isaduka hari n'igihe biba byatewe na ingredients zitavanzwe neza ni ukuvuga ngo uraza kuzishyira mu mavuta ari uko ayo mavuta ameze gute ayo mavuta ndaba nayacamukije nyine ndayashyira ku kwipano hanyuma rero nze gureka ashuhe ariko sindeke ashuhe ku kigero cyo hejuru kuko hari ukuntu
yushizemo amavuta yahiye cyane birataruka cyane cyangwa se ukumva impumuro yayo ntikiri nziza abayenda nko gushirira ugashyiramo ikintu kigahita kibabuka ko kanya iyo kibabutse rero inyuma ugira ngo kirahiye inyuma kandi nyamara kitare cyashya kibabutse inyuma hagati wa manyuru ugasanga ziracyasa nkuko zisuku nguko abenshi bashobora no kugira impungenge bakavuga ati ko tubona brete ziba zisa inyuma umukara cyane ese ntago ziba zashiririye ntago zishobora kuba zashya zigifite isura nk'iyo ngiyo oya ntabwo zicya zisa gutya ziba brown ni ukuvuga ngo ziba zijya kwijima kubera yuko ntago zaba zigisa gutya kuko akenshi inyamihuye n'ubushyuhe ihindura ibara nta gitangaza rero ko uwo mukara rero biterwa na none uko uwo mukara umeze hari igihe tubona umukara wijimye cyane ni igihe tubona umukara usa n'ucuyutse byo rero ntago aba ari umukara nta nubwo uzisa gutya nuvuga ngo ibara dukunda gukoresha ni ibara ryijimye ariko bavuga ko mu cyongereza baryita brown ndabona rwose bitagoye ese ubu ngubu bifata nk'amafaranga agereranye n'amafaranga angana iki bishobora kuba byagufata kugira ngo ukore brete zige nk'izi ngizi turi gukora nk'umuntu ushaka kuzitegurira mu rugo n'ubu ngubu wenda nk'izi ingredients zose bishobora gufata amafaranga atarenze ibihumbi umunani ntabwo ari amafaranga menshi kandi amavuta nabonye twakoresheje menshi mu kugura oya ntabwo ukoresha menshi nyuma yo kubumba brete zacu cyangwa se ibiri buvemo brete ubu noneho hakurikiyeho iki ubu noneho hakurikiyeho kuzishyira mu mavuta menshi hano ku ziko hanyuma tukaza kugira ngo tubone za brete noneho aya mavuta arashyushye cyane yabize bimeze bite aya mavuta ntabwo ashyushye cyane ureka gashyuhamo gakiya no kuvuga ngo umaze kuyashyiraho amara iminota itatu kugira ngo abashyushye hanyuma ukabona kuzishyiramo ushyiramo kamwe kamwe ntabwo ushyiramo kamwe kubera yuko amavuta ari menshi ahubwo ushyiramo bitewe n'icyo watetse muko kingana hanyuma umuriro uraba ari umuriro mwinshi cyangwa umuriro uringaniye aba ari umuriro uringaniye iyo ari mwinshi zita ya mavuta ashyuha cyane noneho zikababuka ni ukuvuga ngo utekeye no kumbabura cyangwa se hari n'abantu batekera ku nkwi ni ukuvuga ngo ushobora gukoresha umuriro muke ni ukuvuga ngo utekeye nko kumbabura ntabwo ushyiraho amakara menshi cyane ngo imbabura yake cyane ahubwo ushyiraho amakara aringaniye umuriro ukaza nawe uringaniye kimwe nuko iyo ari inkwi nazo ushyiraho inkwi ziringaniye kugira ngo wa muriro uze kuba uringaniye ku buryo iyo watse cyane kuko inkwi zigira umuriro mwinshi ugabanya inkwi ugakuramo inkwi nkeya hanyuma izi brete mwabibonye rero uburyo brete zacu noneho ziri mu mavuta urabona ko biragaragara neza ni umuriro nawo ni muke ntago ushobora kuba wababura izi brete dutetse nyuma y'iminota 20 mwabyumvise ko tugenda duhindura buri kanya kugira ngo zitaza gushirira cyangwa se zigashya uruhande rumwe nyuma y'iminota 20 brete watetse iba imaze kuboneka reka mbibutse ko ikiganiro ari menya guteka zirahiye brete twari dutegereje hashize iminota 20 none ubu zimaze gushya ubu noneho igikurikiye ni ukuzarura turakoresha rushe imeze gute kugira ngo amavuta ataza yego ariko tukifashisha akenshi iyo dufite byinshi dushaka kugira ngo twihuta yego ariko mu gihe kadahari dukoresha iyi rushe ifite imyenge kugira ngo ya mavuta abashe kunyuramo muri ya myenge ajojoboroke yego geretse kuri ibyo turaza gushyira no kuri izi seriviyete kugira ngo tutaza kwarura za burete zacu zijojoba yego ni ukuvuga ngo natwa tundi dukeya twari tuzanye na burete turasigara kuri seriviyete ndabona zihiye neza ziri no guhumura wabyumvise uzi ko ushobora kuziteka karitsiye yose bakagusura bati mumeze neza iyo
wazitetse nawo umuryango wawe uhumura. Yego. Birumvikana kabisa. Aha, hanyuma ushobora kuba wabikora nka business bikaba byakunguka. Yego rwose. Mhm. Kenshi abantu babitegura bakabikora no muri alimentation yo tugiye ya kenshi tukunda kuzisangamo. Yego. Ugasanga rwose abantu bazikunze. Aha, hanyuma rero ko n'umuryango wamenye uko kugurwa batarabimenya kugira ngo bajye babasha gutegurira umuryango neza. Yego, ikiganiro ni Menya Guteka cyashyiriweho Abanyarwanda ndetse n'abandi bose badukurikira muri rusange kugira ngo mubashe kwiga indyo nyinshi zigiye zitandukanye, aho tugenda tubagerera ahantu henshi hagiye hatandukanye, ndetse nawe ushaka ko twaza gutekera ahantu ukorera ushobora kuba watwandikira ku mbuga nkoranyambaga za BTN TV. Hanyuma nyuma yaho ndabona uzanye ibindi bisa umutuku. Bimeze bite? Ibi bisa umutuku, isosi y'inyanya. Yego. Kugira ngo ize gufasha zira spaghetti. Kugira ngo ziribwe neza kandi nazo ubwazo zibe ziza kuba zoroshye, kuko ntabwo umuntu yarya ibintu byumagaye gusa. Yego. Adafite ikintu kibyoroshya kugira ngo abariye neza. Aha, iyi sosi igizwe n'inyanya? Iyi sosi igizwe n'inyanya na karoti. Yego. Na n'igitunguru na poivro na tungurusumu. Yego. Hamwe na salisa. Hanyuma n'umunyu. Yego. Utuvuta dukeya. Hakajyamo rero na soya sauce. Okay, ndabona isosi nayo isa neza cyane. Kuri kamera baraza kudufasha babereke isosi uburyo isa. Abenshi bajyaga bafata brete ariko mu by'ukuri akayifata nka breakfast, ariko ahangaha noneho tubashije kumenya ko ushobora no kuyirya iri kumwe n'ibindi biryo bisanzwe. Aha. Harebwa abona ko tumaze guhisha nanone. Yego. Za spaghetti zacu kugira ngo tuze kubona uko tugira. Ubu rero tugiye kubibategurira noneho mubibone uko umuntu abasha kubirya biri kumwe. Yego. Amakaroni aratogosheje gusa bisanzwe. Amakaroni aratogosheje harimo n'akunyu byonyine. Kuba twategura amafunguro chef, ndagira ngo mbanze ngushimire mbere yuko njya kuri ibi biryo ko biragaragara neza. Aha, igikurikiyeho rero benshi baba bategereje kureba ngo ndabimira bimeze gute. Ubu ngubu noneho ngiye kubumvira uburyo ibiryo twatetse biteguye neza uko bimeze. Ndagaruka mbabwira ngo biraryoshye cyangwa ntago biryoshye. Rero maze kumva ibiryo uko byari bimeze, mu by'ukuri ni ibiryo biryoshye pe, ntago ari ugukabya. Ni ibiryo biryoshye bitarimo umunyu mwinshi cyane, ariko urumva ko akanyama nyine gahora ari akanyama. Iraryoshye cyane iyi brete, ndetse iyi sosi bashyize ku makaroni nayo urumva ko bijyanye. Aha rero niho dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Mbashimire mwe mwese rero twabanye mu kiganiro Menya Guteka. Nshimira ishuri rya Lycée de Ruhango Ikirezi
badufashije mu gutegura amafunguro nshimira na chef twabanye mu gikoni akabasha gutegura ibiryo byiza bihumura ndetse binaryoshye mbararikira gukomeza gukurikira izindi gahunda BTN TV yabateguriye mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola Imani barindi.